Urukundo bambe si ikintu, urukundo rugutanya n'umuryango ugasanga ukunda. Buri igisobanuro cy'urukundo kimenya uwakunze cyangwa ukunda. Naho twebweho, aha. Uyu munsi nabazaniye inkuru yitwa Urukundo mwijima w'urwango. Uyu munsi dutangiriye mu misozi ituje ya Vare, aho imigezi yajyaga itemba yisanzuye kandi umuyaga uvuga ururimi rw'amateka ya kera. Habagaho umusore witwa Nisi, izina rye ryuzuye urukundo n'ubuntu. Yabaga ikinyuranyo cy'isi y'ubugome yabayemo. Yavukiye mu muryango wari waragorewe n'urwango, uhurijwe hamwe n'intambara ya kera itarigera ishiraho. Umuryango wa Nisi wiberaho mu mwiryane ukaze n'urwango w'umuryango wa Jalo. Abanzi babo ba kera bo batigeze bava ku buzima. Ariko nubwo byose byari bibi, Nisi yari yarabonye urukundo rw'umukobwa witwaga Elalam. Urukundo rwuzuye umutuzo, isuku, ariko kandi rwaciwe. Kandi uwo mukobwa ni wo muryango w'abazwi nk'abanzi b'igihe kirekire, umuryango wa Jalom. Nisi yari umwana utandukanye cyane na bashiki be na basaza be, mu gihe bo barezwe mu ngengabitekerezo y'urwango n'ubushotoranyi. We yahoranaga umutuzo kandi akumva ko ubuzima ari bwiza iyo uri mu mahoro. Yakundaga guhungira mu ishyamba kugira ngo yirinde ibitutsi n'inkoni z'urugo. Umunsi umwe ubwo yari ari mu mashyamba, yahahuriye bwa mbere na Elalam. Yari umukobwa utandukanye n'isi y'ubugome yamenyereye. Yarangwaga n'ubugwaneza, urukundo n'ubuntu. Igihe bamubonanye bwa mbere, Elala yari ari kwitoragurira indabyo hafi y'umugezi. Inseko ye yatumye Nisi yumva atuje, n'ijwi rye rituje ryahise rimutera umutima mwiza. Batangiye kuvugana mu bwihisho, bivuze ngo bavuganaga mu bwihisho, bihishahisha amaso y'imiryango yabo. Mu minsi yakurikiyeho, urukundo rwabo rwagiye rukura muri ibyo byiganano. Ariko urukundo rwabo rwari rugiye kubahenda ikiguzi gikomeye mu isi irimo urwango. Umuryango wa Nisi watangiye kumva ko hari impinduka zabayeho kuri we. Yari yararetse ubushake bwo kurwana no gushaka kukwereka abandi ko ari umunyembaraga binyuze mu rwungano. Umunsi umwe nimugoroba, se wa Nisi, umugabo wari yarafashe ku mutima urwango nk'inkota ikomeye, asanze Nisi yinjiye mu rugo atinze nyuma yo guhura na Elala. Igihe bamubazaga, Nisi ntiyashoboye kubeshya, yemeye ukuri. Yavutse ko yakundaga umukobwa w'umuryango w'abanzi babo. Uko se yabivuze ntibyatandukanye n'uko yabigenje. Uko yarakaye niko yahise amufata n'imbaraga nyinshi cyane, ati: ukuntu utinyutse gusebya umuryango wacu gutya? Yarashwanya kuyifata mu maboko. Inkoni zahise zitangira. Kuva uwo munsi, inkoni zakomeje kumwica bw'agashinyaguro. Abavandimwe be bamutwazaga igitugu, bamuserereza kubera ko yabaye intege nke kubera urukundo rwe. Nyina nubwo atavuga, yahise yirengagiza nk'aho atakimubona, yanga kugira icyo akora. Igihe cyose bamukubitaga, Nisi yafungaga amaso agatekereza kuri Elala. Ijwi rye ryamubereye igihumure, isura ye ikamubera itara mu mwijima mwinshi. Ariko urwango rwabo rwakomezaga kwiyongera. Bashakaga kumena umutima, kumvisha ko agomba kureka urukundo rwe. Ariko Nisi ntiyashoboraga kuvaho. Urukundo rwari rukomeye nubwo yari mu bubabare bwinshi. Ijoro rimwe, nyuma y'inkoni zikaze cyane, Nisi yaryamye mu buriri bwe yibaza icyo yakora. Umuryango we wamubwiye neza ko naramuka yongeye guhura na Elala azamwica. Umutima we washegeshwe n'ububabare, ariko icyamuhangayikishije kurusha ibindi ni umutekano wa Elala. Yari azi ko agomba guhitamo kuguma aho akamurinda urupfu, cyangwa guhitamo kumuhunga bakajya kure y'urwango bagatangira ubuzima bushya. Nisi ntiyashoboraga kwemera ko ubuzima bwe buva kure y'urukundo rwa Elala. Ntacyo yashakaga cyane nko kumva bari kumwe. Kandi ntiyashoboraga kwihanganira ububabare bw'umuryango we bwakomeje kumukubita mu mutima no ku mubiri. Mu gicuku yafashe icyemezo, yajyanye imyambaro mike yari afite ku mubiri. Umutima we wuzuye urukundo, araturuka asubira mu ishyamba ahantu bari barahuriye bwa mbere. Naho niwe Elala yamusanze, ubwoba bwinshi mu maso ye. Ntitugomba kuguma hano, Nisi yamubwiye mu ijwi ririmo agahinda.
nibaramutse batubonye baradutsinda ku twembi. Erara yaramufashe ukuboko, ikiganza kizigamye. Duhungire kure turi kumwe. Bityo rero barahunga. Miss Erara baretse umujyi wa Valley n'icyaro cyose cyatumaga babaho mu Kigali n'urwango n'amacakubiri. Bagiye kure aho nta muntu ubazi, aho urukundo rwabo rutari icyaha, kandi aho bashobora kubaho mu bwisanzure batikanga urwango rw'amateka yabo. Nubwo ibikomere by'umubiri byari bikigaragara, Miss yakize mu rukundo rwa Erara barubatse ubuzima bushya kure cyane n'urwango rwabo bakomoka. Bahamya ko nubwo isi izu yuzuyemo injangano n'agahinda, urukundo rushobora kumurikira hose. Ati nubwo isi yuzuyemo agahinda, urukundo rushobora kumurikira hose. Mu mpera z'intambara y'umutima, Nisi yahisemo urukundo aho guhitamo umubabaro w'urwango. Nubwo urugendo rwabaye rw'inzitane rwaje kumugeza mu mahoro atigeze amenyera, amahoro aturutse hanze ahubwo aturuka imbere mu mutima. Byo kugeza gaya inkuru ni Boniface Masengesho. Niba ushaka kumenya ku bikurikirana ibiganiro byacu, ukora kuri video urabona muri screen yawe. Unga Monikasi kandi kuri subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel. Kuri na like, share na comment udusangize ibitekerezo byawe. Nurangiza ukande kunzongera kugira ngo ukomeze ujye ubona video zacu umunsi ku wundi.